nabibonye mu itangazo ngo mwese koko yo tumaze igihe tutavugana ndashaka mbabwire biriya bintu ntago bishobora kugenda mara masa kimenyi iyo miryango abanyamuryango bagiranye ibibazo usanga kenshi birukanyira leta ngo nibatabare Rayon Sports igomba guhanwa kiriya ni sakirirego ikomeye cyane bananiwe guteganya ibyabo bagiye kujya kwiha ibintu byo kubandwa imandwa batazaho zikomoka icyo ndeba niyo Rayon Sports duhereye kuri iyo myitozo yayo ndetse kugira ngo tudatinda reka tubanze twumve Kevin mu myitozo yo ku munsi w'ejo harya niwe kapiteni rwo nanjye ndakumvisha kandi nawe amusubize kapiteni reka tumwumve ese kapiteni mwakoze imyitozo ubuyobozi bwaragiye ubundi nk'ingabo zitagira umutware murabaho mute muzatsinda gasogi mute byaba byiza tumwumvishe rwose kibazo rwose Verina turebere neza Verina biringanize muhire Kevin kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports bakoze imyitozo ku munsi w'ejo bitegura gasogi hanyuma barahiga bahigana ubutwari na KNC reka rero twumve uko bahize n'ibyo migabo n'imigambi ya ba Kevin yego imyitozo twatangiye neza twatumesoje neza imyitozo imeze neza nkuko ni mwiza muri ekipe bavuga ko buri mukinnyi wese aza agaciro ka match dufite buri weekend so tumaze match byose twitwara neza so tuza agaciro ka match dufite muri weekend kandi tugomba kwitwara neza ya perezida yaragiye ko yaragiye bivuze ko ekipe yasenyutse ekipe irahari ekipe izahoraho kuko nta muntu uhora muri ekipe hari igihe kigera ekipe bahutswemo kandi bakaza cyangwa perezida yaragiye nibyo ariko twe tumeze neza muri ekipe kandi ekipe mu gihe cyose rensipurime iratanga amakuru iba yishe byinshi inyuma kuko ni na musaruro uturuka kenshi kuko ubwanjye wa perezida yagiye kubera uburwayi tumwifuriza gukira vuba ariko twe basigaye tugiye guhatana kugira ngo byibuze match ya gasogi tuyimuture nabibonye mu itangazo ngo mwese koko yo tumaze igihe tutavugana ariko bivuga ko ni ibintu byatubabaje kuko yari umuyobozi wacu kandi umuyobozi avagiye cyangwa agize ikibazo nyine ingabo asize zirababara so twarababaye ko ntibyaduciye intege abari bazakomeza kandi tugomba kugaragaza ko turi abagabo kugira ngo byibuze abakunzi ba Rayon Sports bagaruke kuri stade ari benshi kandi turanabatumiye baze ari benshi araba ko bakira gasogi ariyo match izatuma twiyunga nabo ni ibintu bibaho muri football igihe utangira neza ugasoza nabi igihe utangira nabi ugasoza neza usanga ko ubwanjye biri muri part of football ibintu bibaho busanzwe tuba gikuru kudacika intege ugakomeza ugahangana kugeza ku mwuka wa nyuma si ukubonye avuga ko kuba twaratangiye nabi bivuze ko twabuze igikombe cyangwa twataye umurongo muzima tuba ko ubwo motivasiyo twabonye kugira ngo dutegure make ziri imbere twagize n'igihe cyo kwitegura bitewe na nationale usanga ko ubwanjye ko abakunzi ba Rayon Sports batwitege kandi ibyishimo bigiye kugaruka muri Rayon Sports n'umwuka mwiza ntibaze mu nzovu ari benshi dukorana imyitozo babareba nk'uko uri muri ekipe kuko turabizi ntabwo bishimye aho bari ariko intego yacu ni ukubaha ibyishimo guhera kuri make ya gasogi n'izindi ziri imbere mbaze tube turi kumwe tubaze tube gukora abakunzi ba Rayon Sports atari abafana ba Rayon Sports kuko dukeneye abakunzi ba Rayon Sports kuba duze batujya inyuma badusapotinga mu bihe bibi no mu bihe byiza ariko navuga ko ibihe bibi byarangiye kuko tugiye guhatana kandi ndabizeza ko bazishima mbaze dore kuri gasogi na perezida wabo ko perezida barimo aratangaza byinshi n'abanyura twese ko turi abagore babo ariko turabereka ko turi abagabo ko turi ekipe nkuru warayari ekipe ntoya kandi mu kibuga bizagaragara ko turi ekipe nkuru kubarusha ubu ni Kevin ku mukino bategura uzabahuza na gasogi ariko akaboneho no kuvuga ku kuba perezida w'ikipe ya Rayon Sports yagiye muhira ati rwose ati uretse ko tumwifuriza nyine kuba yakoroherwa ati kandi byaratubabaje atari ko nyine bibaho yego akavuga ko gasogi united byitangaza rwose bazayereka ko ari bo ekipe nkuru mutangaza bise seka ryo nkuko tubwiraga ngo na KNC nawe yari yavuze yamwakabonye ndebe ko bimeze arahari rwose biringanize kugira ngo twatake twinjire muri Rayon Sports noneho indani nakoza nkuriza Chelsea Robert Inyo nawe ngo atatara yateganya rwose arayizeye nawe nabonye akangurira abareba ati ikipe mwese mwibe hafi rwose urumva aratabaza umuhize n'umugenzi ati zana akantu kawe nawe Rayon Sports ni yawe ati perezida nubwo arwaye
urumva tumwifurize gukira tariki ibibazo byari byose twese biratureba urumva kandi urumva niko bimeze kubitubangura rero kugira ngo twihute twinjire mu ngingo y'ingenzi nyamukuru y'ingenzi gukora imyitozo ubwo nyine bayikoze wanabitubazaga abakinnyi batandukanye bagiye bayitabira kandi bameze neza urumva mukanye turaza kubabwira aho bategereje n'agashahara isezerano bafite ndiyo niyo tugiye kujyamo noneho isezerano rwose riva i Kanani bafite muri Rayon Sports mwana wone wese ufite ideni utegereje isezerano uramwenyura uramwenyura uravuga uti uko byagenda kose mererwe nabi ariko ntegereje isezerano twumve Kenisi se ego katwumve Kenisi yeguye nyuma yo kugira batya bakavuga ati ntitumaze iminsi dukina turi kwitegura gasogi nabo nyafite n'umwuka barafana pi barafanaga piramide avuga bati umwuka n'uyu nguyu niba tuzimije stade amahoro irimo abafana 30,000 ba peri bari ari 50 ngo nibaza ntibazamenya ntimuzanamenya ko hari match yabaye nepo hari ibintu bibiri nshaka kugira ngo abantu batandukanye ni batandukanye indirimbo baririmba mu kiriyo nizo baririmba mu bukwe icya kabiri Rayon Sports ibintu yakoze igomba kubihanirwa ishyano bakoze ryo guterekera umuzimu batazi w'umugwakazi bizabakurikirana ahubwo mfite n'ubwoba ko izanamanuka ndashaka mbabwire biriya bintu ntago bishobora kugenda mara masa Rayon Sports igomba guhanwa iriya ni sakirirego ikomeye cyane bananiwe guteganya ibyabo bagiye kujya kwiha ibintu byo kubandwa imandwa batazi aho zikomoka ikindi cyongeraho numvise bafite morale barashaka abajyanja bose kuza ngo bishyire hamwe ngo bagaragaze ko ritade ari warananiwe ikipe nabo byari byabananiye igikombe batwaye se reka mbabwire bariyo ishyano rikomeye ikizira mwazanye imbere y'ahera murahanwa iyo ni imihigo nyine ni imihigo impande zombi bazanye ikizira imbere y'ahera birumva bagiye kuvana piramide bagiye kuzana abakora mbere batari ababo birumvikana no kugira ngo abantu bazabe bari benshi nyine bishyuhe bikomere byo nta wabitindaho yego rero ni umukino uzahuza ikipe ya Rayon Sports ya Gasogi na Rayon Sports tuzagaruka ukwawo ariko aha turi ni mu ikipe ya Rayon Sports nk'uko twatangiye tubivuga ni Rayon Sports nyuma y'iyegura ry'umuyobozi uyu wari umuyobozi wayo retired captain Jean Federi Uwayezu abantu barakomeje kwibaza bati se Rayon Sports irajya mu biganza byande ese iri mu biganza byande kugeza ubu ngubu nk'uko twabibabwiye iri mu biganza bya Adrian na Ministeri ya Siporo ndetse na RGB aba nibo bari kuyigenzura amabwiriza Adrian ari kugenderaho aturuka muri Ministeri ntihagire ugira kwigirira cyangwa ni njyewe uri kubiringaniza ahubwo harabo numva ngo twakoze inama ngo twagiye ngo twagarutse ngo komite ngo bari basigaye ngo kwa RTD ngo bagomba gukorana ngo ntabo amabwiriza agiye kugenga Rayon Sports naba muri ministeri abafashije ubuyobozi kujyaho no gushyira umurongo kuri Rayon Sports nibo bari kubonye bayisubiranye yifite noneho n'ikimenyimenyi kugira ngo mubyumve nuko nk'uko twabikomojeho n'agashahara bategereje bagategereje gaturuka muri izo nzego ntabwo kazava mu Rwanda niyo mpamvu uko imiryango yigenga ariko ifite abaturage ikwiriye kubaho leta igomba kuyemerera nk'uko agashahara ubundi kavuga muri urwo Rwanda kavuga hehe abantu bakubitaga ibipfunsi ubungubu uko urumva uru Rwanda bagiye kurubaza rushobora no kuvuga ruti niyo ubundi se nende wajya kurubaza rushobora kuvuga ruti twayamaze twayabahaye ntacyo batubaza niho herekanye basa niraba ngo bigira tuye tumaze kubana ya ayasigaye nayo nta wajya kubibaza niyo mpamvu rero leta yatanze ubuyobozi ku Rayon Sports ari nayo yasubiranye Rayon Sports inagomba no kwirengera ibibazo byayo kuko ni ikipe y'abaturage urumva ariko nanone umuntu akabaza ati nyine aba ari kubijyaho impaka baravuga bati se niko bikwiye ko umuryango cyangwa se umuryango utagengwa na leta cyangwa se ikipe y'umupira w'amaguru ko bayitwambuye ngo barabona bitabana ni gukurikirana ibibazo byayo nareka nanjye nitangaho urugero njye aho ndi ku pozisiyo yanjye icyo ndi kwibaza mu miryango itagengwa na leta harimo amadini harimo iby'imipira yewe
reka nje kure namashyaka arimo buryo namashyaka namakoperative nani imijyango itagirwa na leta urumva reka mere nko kumashyaka ahantu ahantu nibarize igituma umupira w'amaguru unanirana kinyoberera nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 urabizi ko mbere yaho amashyaka yakoze nabi cyane akora ibitavugwa niba ariko nabyita ahembera urwango mu bice bitandukanye bitugeza kuri genocide yakorewe abatutsi leta y'ubumwe ikora ibishoboka byose mu rwego rw'ubumwe n'ubwiyunge y'amashyaka amwe namwe atari yagize uruhare mu gutegura genocide no kwijandika muri ibyo byaha no kwijandika muri ibyo byaha arongera arakora ajya mu cyo bita forum ayijanditse mu Venice ayija oya ayijanditse nyine yayisanyanyagiye yarapfuyeho abayashinze barahanwa n'ibiki n'ibiki bakurikiranwa n'inkiko hanyuma rero aya arasigaye ajya mu cyo bita forum n'ubu aracyarimo ni ukuvuga ngo niho bacocera icyo nakwita ibibazo byabo ariko buri shyaka rigira uburyo kiribaho yewe na kongere yayo iyo ryashwanye se ntagara GB yitabazwa bijya bibaho se nibibaho none se icyo nanjye kinyobera PS embera kuri ijya kuba ndacyari mu nzira ni ukuvuga ngo leta yakoze ibishoboka byose ayashyira muri forum ku buryo iyo ikibazo kivutse bagerageza kujya kubafasha kugicoca reka mbyite kujya kubafasha kugicoca urumva gushaka nyine igisubizo no muto uretse na nkuko kuri cyagiye warukomojeho cya PS imbera kuri muri za 2007 na 77 ariko ubona ko nyuma yaho amashyaka yagiye ku murongo ku buryo buri shyaka n'ubwo bayashyiriye imiyoborere buri shyaka rigira kongere yaryo rikitoramo abayobozi kugeza ubu ntiturumva byongera gushwa amaba amashyaka bongera gushwana ngo baca ngo baca urumva ngo bayobotse nyine umuntu ahubwo ikintu kinyobera rero amadini yuko bigenda gutyo ikintu kinyobera ni iki n'ukuntu siporo nge sindi mu madini by'amadini n'abanyamadini bazarekarama ibyabo bakora ibiganiro by'amadini ibyo birabareba nge nkora ibiganiro bya siporo ubwo ndi kubigereranya n'ibya politiki n'ukuntu imiryango y'umupira w'amaguru cyangwa se amasosiyasiyo y'umupira w'amaguru ahubwo ariyo yasigaye yarabaye yaragiye hari mu kimbo cya politiki akaba ari yacagagurana abanyamuryango bayo bacagagurana bikaba ngombwa ko leta iza kubunga no gukemura ibibazo byabo kandi muri siporo tuzi ko siporo ari fair play siporo ari ugutsinda no gutsindwa no kunganya byose ushobora kubyemera siporo niyo yahindutse ikiriyo cyangwa se uburimaniro bwa politiki kurusha uko amashyaka ya politiki ariyo yari yakabaye arwana acagagurana Leonidas rero ni iki kibitera ku Leonidas ni iki gituma imiryango ya siporo itajya ku murongo ngo bakurikize imiyoborere mizima mu miryango yayo nyamara kandi amashyaka ya politiki yaragiye ku murongo atagitera yegereye Leonidas rero iyo Rayon Sport uvuga sibyo akazazizamo kandi kuyo kizaniye akamaza kazaca inka kazivutse Rayon Sport umugabo umwe yafashe ibaruwa arashishimura ajya kurega ubwe ajya kwiregera ikipe ye sibyo uwo muryango ntago bari bazi ko ibyo bice bigenda bizamo bibamo urumva arabishishimura abigeza ku mukuru w'igihugu nubwo atamusubije ariko ashobora kuba abicishemo amazi kuko afite abo yabishinze cyangwa se n'izindi nzego zarabibonye nabyo zikagenda bakavuga ati kubera iki mudakunda urutoki uyu mugabo yavugirije induru ubusa sibyo mu byo yanditse Rondas harimo n'ibyo by'amacakubiri uvuga sibyo byatumye Rayon Sport ijya muri ibyo bibazo abagabo niba barapinga ngo ku kari cyitwaga fair play Rondas ya fair play wavuze reka ngucemo gakeya nanone amakuru akagenda asosoka hirya iyo ngiyo avuga ko hari ababaga babyihisha inyuma bashaka gucanishamo iyo fair play yananiye abantu b'abagabo kwibona ko hari abandi babarimo kubacamo kabiri urumva kuko aha hantu binjyana mu yindi kipe reka turebe imwe ku yindi abashaka gucanishamo abantu bitwaje turufu y'ibyo bibazo by'ibihe by'u Rwanda twabayemo barabizana babiseseka muri iyo kipe baravuga ngo abayobozi bari bariho ngo bagiye gutegura ngo igikorwa ngo cyo guhemba ngo ariko yubona ko ntabwo bikaba bivugwa ko hari abantu baba babyihisha inyuma bashaka gucanishamo abanyamuryango bayamaze ariko nawe nakubwiza iyo fair play itarabaye ku bagabo bajya kubona iyo baruwise ijyayo sibyo ngo bicare babwe ati nyamara umugabo ibi navuze byadukoraho sibyo
nitukwire kumvugiza induru ahubwo dukore fair play bakarebera se bakareka mureka duhamagarane twicarane dusasinzo umuntu ibavuze ko hari amacakubira ari mu ikipe yacu arimo koko ese twayahanduramo ubuti bidasabye kujyamo inzego zitandukanye ziza kutureberera iyo fair play yarabananiye ubwabo kwicarana urumva mumfashe umuntu ahubwo none mwese mumuhurije amabuye urumva munaniwe kumwereka ko ibyo arimo gukorera ikipe arimo kwishyana ahantu habi arimo kwizanamo ayo macakubiri nahubwo nange umeze nk'aho mwahise muyijyanamo namwe mumva mugomba kuyaha umwanya mujya gutikura muri ibyo ngibyo sibyo ekipe ayirega ibyaha bimwe bishobora no kuba byaguhana muri FIFA haje umuntu wundi wenda ejo utazi ibyo ngibyo sibyo nuko leta nyine yabaye leta ikaba umubyeyi akavuga ati hari ibyo tutajyamo ariko reka turebe ibyo duhandoringa bitazateza ikibazo uwo muryango bya FIFA wavugaga ni ibihe ndetse ntaho yareze ngo ikipe yaguraga ibikombe aho yavuze mu maruso bya byo fifiza wasanga leta yaravuze na garimwe yonyine wasanga leta yaravuze ati iyo fifira mutse yumvise byi ariko ari uwirega yahita ikurikirana nibyiyi urumva ari uwirega n'uwacu bayagatogo abandi bana ndiye kujya kurega abandi mwe bamwana ndiye kurega ariko undi we yaravuze ati kipe nayo boye nasanze yarakoze amakosa ariko nawe ntiyareze muri fifa nyine ariko nyine nanjye mubwira hagize umunyamategeko uzakayitendekaho ni nk'uwajya kwitendeka nayo yayitendeka yareganaye none nuko abanyamategeko tugira abanyamategeko tugira urumva usanga ari abanyabwoba biberaho umuntu umunyamategeko ashora ikirego hanyuma rero abantu bakavuga bati ese koko Rayon Sports ibaye iya leta umuntu wese yatangiye kuvuga Rayon Sports yahindutse ikigo cya leta Rayon Sports ubu ni umuryango ugengwa na leta ko ubuyobozi bwayo buri kuvaho bikaba ngombwa ko leta igaruka ngo hagireho ubundi buyobozi bujyaho bisaba ko leta ariyo ibushyiraho niki kiriho Rayon Sports si iya leta Rayon Sports ni abantu barimo baripanga bavuga ngo turagarutse ngo ikipe yacu ngo igiye kugaruka urumva ariko wareba urwego rwaba rwatsinzwe ku buryo ruhita avuga ngo musubirane ibyanyu n'ubundi ngo ruri kubakura narwo oya rwababwiye bakuru urutonde rw'abantu 25 none se babayikiramo se leo ni dasi ushaka usanga ari gasopo bagiye kubabwira ati niwe muteze amacakubiri muri iki kintu kareka ntubundi ariko ariko bababajije ngaho se oya rwiyeze batumiza mu nama ze ruguru rwaba rwatsinzwe nyine nyine narwo ruri gutekereza narwo rwabuze rukira nayo rumira ndavuga ruti turayigira gute iyi kipe y'abaturage ko tubona nta muyobozi turi kuyibonera ese uwo tuyishyira ko batubwiye ko bahora batubwira ko uwo twabahaye yari umutsindirano undi mutsindirano turamukura hehe uri bubyemere tukamujyanamo araboneka nabyo ni agahari nabo ni ihurizo rikomeye ariko nawe nabonye basohoye erega nazo ni ingaruka nasohoye sitatimenti nawe avuga ati njyewe nakundaga aperi cyane urumva mutangaza ibi nabyo si ibyo nyine ni ingaruka z'ibyo bintu byose njye mbwa ni ntabwo uko leta yabihandurinze nabyo ntabwo ntabwo njye mbara ko leta yabihandurinze nabi ahubwo amategeko ni nabi amategeko bayasomye nabi ayo macakubiri niba yari arimo bagomba kuyareba bakareba uyateza bakamuheza urumva ariko abasigaye kuko ntumbwire ngo ko basanze bose barayijanditsemo bose bari barayijanditsemo bose ntabwo batutse uwo muntu wababwiraga ko bafite amacakubiri ko bafashe Tadeyo na Murenza Budara na Hirari bakabashyira muri komite ya ntuza ya komite y'inzibacyuho yari yo gutegura amatora nyine none se si uko bari bizewe nibyo nanjye nkubwira uko byagenda kose ntabwo wabura bizewe muri bo ese da kuvuga ngo bayijanditse ko baba mu bindi bikorwa bitandukanye bya leta ndetse muri sitade ni baza niyo batajyamo ngo bayikorere ngo bajye kuba usanga uburyo rangingo leta bakoze basanze iby'umupira batakibishoboye bajya mu bindi aho ho nta mpunda sinuka byanze kunze leta yagombaga kubicaza ikavuga iti murapfa iki ese bagakora iperereza ryimbitse bakareba umunyamafuti ibyaba na ngombwa bakamuhana bakanamwihaniza none se ko bamubwira ngo bajye ku ruhande bakabagumya bakisitara ku kintu cyabo ariko ntumbwire ngo abariyo bose abo bariyo bose ngo bose ngo Leonidas ngo bari bafite uburyo kinyine Leonidas iyo leta ijya guciza amakimbirane ni umugore w'abakobwa ngo umutandukane avuga ati ntuzongere kumwegera nawe ijya ku ruhande rwawe oya ahubwo ngewe icyo nasomyemo icyo nasomyemo wasanga hari imbaraga zidashaka ko Rayon Sports ihangana yewe zidashaka ko na Kiyovu ihangana kuko si ibireba Rayon Sports gusa yonyine ariko Kiyovu yari yagiye ibyo bibazo itabigira se ibihe itabigira se bajya kuregana bajya kwirukana bariya bari bariho Juvenal ajya kuregana iturufu bitwaje ni iyihe ni amategeko bahari badahari
Yari ya leta gute siko yatangiye tari ya leta yabaye imyaka myinshi ubwo se nandi makipe avuze ati natwe twabuza gashaka aho rero tubyibaza oya nanoze kuri amubwe ni wawe rero ndazi cyo kuniza kurira nayo kandi natwe nandi makipe navuze ati nyaboneka erega nacyo ni iki ministeri ya sport no natwe mukura twabuza umushaka ministeri ya sport inaniro ministeri ya sport inaniro gutanga gahimbaza mu kigo cy'igihugu ikananirwa gukora development gufasha muri development y'umupira mu Rwanda usanga zamuti igiye guhemba ikipe igasanga ferwa vifitiye amadeni y'amamiliyari ni nabyishinzwe aho nacyo nicyo kwibaza ariko none leta nyine niyo yagiye murekija mu byo muryango nyine yamaze kwijya mu ni kareka nayo ubure nicyo kibazo nese niba itera amaga abantu bazayivuza ati niyo watugire mu kipe niyo watugire mu kipe ati kuba ikipe niba urambiranze zabwe ati niyo watugire mu kipe oya nina hagaruka ije gukora n'ubuvugizi no muri za FIFA hose igereyo igarukira imbere none leyo se hoje iyo leta none se urabona atari yifite umuntu cy'amakipe isabire na cyovu ibirego biveho na za mukura zose zifashe na za etenseri zose zifashe oya oya none rero twifuje kuganira na mugenzi wacu Jean Lambert Gatare ni munywanyi wacu nyine tumubaze we abibonate ni umuntu wabaye mu mupira kuturusha rero ni dasi urumva ndetse ibyaya makipe byose arabizi amavuko arabizi imiyoborere iyo leta rero sport yari y'abaturage ukuntu yabi ya leta araduhuriza ibyo bintu reka tumubaze ese abona leta wenda yo ikwiye gukora iki urumva uburyo bubereye bwatuma Lyon Sport ibona imiyoborere mizima bitabaye ngombwa ko na leta ihora buri gihe buri gihe reka tubyite buri gihe buri gihe ije kuvuga ngo noneho uburyo bora Lyon Sport turabigenza dute selectire yajyaho yatuma Lyon Sport yubwayo yibonamo abayobozi baturutse mu bariyo yabiyishye icyo nicyo cyo kwibaza kuko buri nyuma y'imyaka ine leta izagize ngo noneho turashyiraho undi mukabyarama noneho turashyiraho undi mukabyarama n'iyo myaka ine ariyo utazana wigeze hari utazashobora kwihangana ariko noneho ugasanga wenda n'uwo muntu barayimuhaye ariko cyangwa ntiyagira agakurikiza kuko umwunga hari uzazana imbe n'ibi noneho bya Fideli uwa Yezu hari uzaza mu mwaka umwe bayishyize mu rwobo mu rwabayanga bajya babura noneho we noneho na kamwe cyangwa se usanga nta n'inkunga bamuha kwecyo uramuha ikipe usanga namuvunye nk'ibitugu ejo abantu bose barebe bishyiramo kandi ukagira ikipe ni yase yabyaye yego ngo rero mushake tuganireho gakeya atubwire Lyon Sport arayizi muri za mirongo ingahe ari iy'abaturage bacuruza ibinyanza bitoramo abayobozi urumva muri za mirongo icyenda n'umunani aramutseho Gatare umeze utumeze ute aho bisanzwe ndabaramutsa kandi nsuhurize nabo bavandimwe banjye mu iteranye tugire ubuntu Ladislas nako Jarambere Gatare bwo kukwakira kuri muri studio za twari turi kuganira ku ikipe ya Lyon Sport rero n'imiyoborere yayo abantu bamwe bari gutebya bakavuga bati Lyon Sport yahindutse abakozi ba leta kuba baravuga bati iri kugengwa na leta urayizi Lyon Sport mu gihe ishingwa cyangwa se nuko yagiye ibaho ni ikipe Lyon Sport abantu bavuga bati yari iy'abaturage abacuruzi bakituramo abayobozi ariko byaje kugenda biyongobekana bigendana bizamo amadidane kugeza ubu ngubu abantu bari kwibaza bati irabaho ite ko idafite ubuyobozi wowe urayibona ute Lyon Sport y'uyu munsi ndabashimiye kubona yenda mumuhamagaye kugira ngo nanjye ngire itafari ryanjye nashyiraho mu kubaka siporo by'umwihariko yenda no kuba byagira icyo bifasha mu kuvana Lyon Sport mu rungabangabo irimo muri iyi minsi ariko ngira ngo nanakosore abatwumva bataza kugira ngo
ndi umuntu w'igitangaza mu bijyanye n'umupira se cyangwa se hari kimwe ndusha abandi kihariye gusa nyine kuba ari ukuganira kugira ngo buri wese icyo yamenye yunganire undi hagamijwe guteza imbere iyi siporo twese dukunda. Ngarutse ku cyo mwavugaga mbere na mbere nta kosa mbibonamo kuba leta ya yagira ukuboko mu gukemura ibibazo by'umuryango kabone niyo waba ari umuryango utari uwa leta kuko leta ibinyujije mu kigo cy'imiyoborere RGB ifite inshingano yo guhimakaza imiyoborere myiza haba mu nzego za leta haba mu nzego z'abikorera haba yewe ndetse no muri imiryango itari ya leta navuga amakipe ndavuga amadini ndavuga ndetse nigeza kumva gukomoza no kumwe no ku ku mashyaka cyangwa se imiryango ya politiki nta gitangaza rero kuko iyo miryango ibigizwe n'abaturage kandi abaturage nitwibagirwe yuko ari aba leta leta ni abaturage n'abaturage ni aba leta ntabwo rero leta yakwihanganira kubona abaturage bayo bajya mu cyeragati cyangwa se ibyishimo byabo bidindira cyangwa se n'inyungu zabo zitikira kubera imiyoborere mibi mbibonamo rero ahubwo inshingano kuzuza inshingano za leta zo kurebera abaturage ibarinda icyabashyira ahantu hari icyo ni kimwe n'ikimenyimenyi iyo iyo miryango abanyamuryango bagiranye ibibazo usanga kenshi birukanyira leta ngo nibatabare iyo babibanye iyo bararwanye bateranye ibyuma ujya kubona ukabona bose birukiye kuri ribugo nimudutabare twagiranye ibibazo leta rero ifite inshingano zo gukumira ibyo bibazo bitari byaba icyo ni kimwe cya kabiri ntabwo najya kuveba leta ngo yagiye mu kibazo cya club runaka ikibazo mbanza kukibona mbere y'abandi bose muri iyo club dufata nk'urugero rwa Rayon Sports twahereyeho tuvuga iki kibazo RGB na minisiteri byagiye kujya muri iki kibazo ari uko abareyo ubwabo cyabananiye wa mugani wa yandirimbo ngo byari byabananiye muribuka bw'umunyamakuru Barore yabazaga umukuru w'igihugu ikibazo cya Rayon Sports mwamukizi arasubiza ati ndakizi kandi nagishinze abafite siporo mu nshingano ibyo bishatse kuvuga yuko umukuru w'igihugu adashobora kwemera kureberera mu gihe umuryango mugari nka Rayon Sports waba ufite ibibazo birababaje rero kubona abantu b'abareyo dukunze kuvuga ngo ni na benshi ni nabyo koko ngenda nabyemeza barimo abagabo b'inyangamugayo mbabarengeye gukoresha ngo entre guillemets barimo abagore barimo abagabo biyubashye bafite igihagararo haba mu buyobozi haba mu mafaranga haba mu cyo washaka cyose bamara hafi imyaka ingahe barananiwe kubona kompromi barananiwe kubona ikintu cyabavana mu macakubiri bikaba ngombwa yuko inzego za leta ziza gutanga umurongo ikibazo ngewe nyibona mu banyamuryango ba Rayon Sports kwihusha uko nyibona ku muntu wundi uwo ari we wese ni ibintu twese twakurikiye muri cya gihe cya covid mu gihe abandi bari bahugiye mu kurwana n'ingaruka za covid abantu batazaho berekeza kubona ikibatunga ari ikibazo twese turi mu gihirahiro abandi bo bari bahugiye mu macakubiri ya Rayon Sports murabyibuka iby'abantu bashinjanye murabyibuka ko byagezeho abantu bagenda bakaba banzi completely ukaba udashobora gusuhuza umureye mugenzi wawe bipfuye gusa yuko ngo abogamiye ku ruhande rwa kanaka cyangwa se rwa kanaka kuko mushyize mu gaciro mu gihugu n'iki ngiki twese tuzi amateka yacyo igihugu cyanyuze mu macakubiri yatugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi ntagire uza kumbwira ngo ndabivanga na politiki kuko nta kintu na kimwe kitari politiki burya ku isi ubwo koko mwumva ari iyihe leta ishyira mu gaciro yari kwihanganira yuko abantu bakomeza guhigana n'ibyuma kandi leta ihari ishobora kureberera abantu kugira ngo ibintu bisubire mu buryo aha ni naho ntajya numvikana n'abantu bavuga ngo urabona ngo Jean Pierre ni umutsindirano icyo wita umutsindirano ni iki aho usoma ubureyo
bw'itsitso ni hehe wowe kugira umurayo kurusha abandi niki nibikorwa none bikorwa urimo urabisenya ubwo ni wowe murayo se none rero niba rero bavuze bati noneho muri aba bantu bose reka dushake utarijanditse mu bibazo abewe dusaba kuza gukemura ibi bibazo ntabwo mbibona n'ikibazo ikibazo nakibona ahubwo kuri mwebwe mwateye ibyo bibazo mugatuma n'abataragombaga kukizamo mukibakururiramo so nge rero my point of view nuko n'ubungubu mu gihe byagaragara yuko abareyo bananiye kwishakamo igisubizo n'ubungubu leta ivuze iti twongere twicare turebe icyafasha abanyamuryango ba Rayon Sports ntabwo mbibonemo ikibazo icyo ari cyo cyose Gatare jewe ikibazo nibaza nk'umuntu ufite uburambe wenda muri iyi sport yewe na politike sinatinya kubivuga ntangazwa cyane no kubona leta yarashoboye gushyira ku murongo ayo mashyaka ya politike iyo miryango ya politike twavugaga akagira imikorere myiza kandi wenda mbere ari nayo yateje ibibazo amadini bakagerageza kuyashyira ku murongo ariko ibi by'amakipe ukabona ari byo bisigaye bimeze nka politike ahubwo ari wasigaye hari mu kiya macakubiri ubona biterwa n'iki ko sport ari fair play yakabaye ahubwira uti ibyo byose ari nabyo wenda byakabaye biteza intugunda ibivuga nibyo ariko nanone twibagirwe yuko n'ayo mashyaka haje kuzamo ubwumvikane bifite inzira ndende byanyuzemo niba mubyibuka neza uretse ko mwe rwubanza mukiri na batoya umuntu yabafeba muramutse mutanabizi ndibuka ejo bundi na nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri MDL itaraseswa burundu hari harimo ibice bikomeye cyane abantu benda guterana ibyuma ndibuka ko Minaroc yagize uruhare mu kugira ngo abo bantu batamarana abo bantu baho kugira ngo ivuge iti uko byagenda kose namwe mudashaka kumvikana ku murongo wa politiki mwihaye twebwe nka leta nibura turasova ubuzima bwanyu ni n'ubu nyuma haje kuba n'ikibazo cy'imbera kuri uziko hacitsemo ibice bibiri leta ifata icyemezo itanga umurongo iravuga ngo igice cyemewe cya PS imbere kuri ni iki ngiki murabizi mu madini uretse ko byo binahoraho bijya kumera nk'ibyo muri siporo murabizi mu nka ADPR nayo byasabye yuko leta interveninga cyangwa se ishyiramo ukuboko kwayo kugira ngo ibintu bisubire mu buryo niba rero uyu munsi amashyaka twavuga yuko nta ntugunda duherutse kumvamo birashoboka yuko ari ingamba leta yafashe ibaha agasopo ibereka umurongo ntarengwa ibabwira yuko mbere yo kuba amashyaka ariko mu by'ukuri ari imitwe ya politiki ikorera igihugu ikorera abaturage muri rusange umurongo ntarengwa ni uyu nguyu bashobora kuba barabyumvise neza rero bakumva yuko kurenga uwo murongo bishobora kubashyira mu ngorane bo babigendamo neza siporo yacu rero icyo kibazo wibaza nanjye mpora nkibaza siporo yacu twayifashe nk'imyidagaduro turakabya rimwe na rimwe amakosa ayibamo tugahumiriza ntituyafate nk'uko yababa mu bindi bisata cyangwa se mu zindi sekiteri z'ubuzima bw'igihugu ugasanga bya bindi bya siporo amakimbirane muri siporo akemuka mu buryo bwa gisiporutifu buriya bizikiza ariko iyo byananiye kwikiza niho leta ibizamo rero njye mbibona ko abantu bafashe siporo nk'akarima kigenga nk'ibintu mu by'ukuri by'ubusabane bitagombye gukurura amacakubiri ariko hari aho bigera bikagaragara ko byibeshyaho ko ahubwo ayo macakubiri arimo mbaga rero ni dasi nintanga urugero ku itangazamakuru kubera ko ari ryo turimo umuntu agira uzabona nta kibazo bakumve nabi muzarebe itangazamakuru rya siporo niryo ryonyine rishobora kwipermeta kuvuga ibintu cyangwa se gutangaza ibintu ubundi rindi tangazamakuru rishyamutse rikabivugamo ryakuringa yiruka kubera iki niho ujya kubona ukuntu ngo ni ba sportifu bavuze iby'umupira se biratwara icy'abantu ariko mu by'ukuri ugasanga si byo ugasanga bamwe mu banyamakuru bagenzi bacu baratatira amahame y'umwuga ariko tukabirenza ingohe kubera ko tubibona ko gusa ari iby'umupira ndahamya yuko wowe Leonidas mbabare kugutangaho urugero nuko nkwishyikiraho cyane wowe namutangazagi ndahamya yuko udashobora kwicara muri studio ngo ujye kwanariza uburyo sida ifata cyangwa ivurwa uburyo malariya yirindwa wowe namutangazagi ngo umumare w'amasaha abiri
ari byo muvuga mutigeze mutumira umuganga cyangwa se muguke mu bijyanye n'iyo ndwara ariko mu mupira turabikora tukasohoka tukitahira mu mupira niho nyinshi gufata umuntu mukuru ukamushinja ruswa rimwe rimwe nta n'ikimenyetso na kimwe ufite ribu ntiguhamagare noho uzajya mu buzima busanzwe ushinje umuntu uko wamubonye yakira ruswa cyangwa uyimushinje nta gihanga umufatanye urebe ibintu bikubaho ariko nayo niyo ribu wabyivugiye ko yayitanze nayo ntimuhamagaza nicyo navugaga nyine ko yabifata na Holy Sport rwose kifata na Holy Sport uzarebe n'abantu bararwana ku kibuga bapfa ku ikipe yabitsinzwe abantu bakaba umuntu agasagarira arbitre ntihagire ubimubaza ariko rero ni dasa uzatuke n'umuntu mu kabari urebe ibintu bikubaho n'ubuzima busanzwe ariko abantu bararwana kuri stade bapfa umupira abantu bakabyihorera ariko twabifashe nk'ibintu byoroshye twarabyoroheje cyane ukagira ngo na byose ubuzima bw'igihugu ni nayo mpamvu rero n'ibi ngibi ujya kubona ukabona ibintu bibera mu mupira biragenda amazi akarenga inkombe leta ikazajya ku intervening rimwe na rimwe bisa naho bya kuba bibi cyane ariko nanone hari akantu umbabarire kugira ngo kataza kunshika ubundi se Leonida wasobanura ute ukuntu uvuga ngo leta yivanga mu bintu by'umupira 99% amakipe atunzwe na leta amakipe yo mu turere yose atunzwe na leta ejo navamo ibibazo se Minaroka ikajya kubikemura uzaza ngo Minaroka yivanzite mu mibereho ya Musanze cyangwa ya Bugesera cyangwa se ya Etoile de l'Est n'urugero abagereye mu kipe bambabariye ntabwo nyifuriza ibibazo oya neza za Kiyovu duhora dusabira umujyi ngo uyahe amafaranga wihe amafaranga ariko kandi mu gitondo ejo tuzatirimo kugusaba ngo kubera iki mwatinze kugusohora imishahara y'abakinnyi b'ayo makipe ni ibintu biri obvious nta kuntu rero leta mu by'ukuri nivuga ngo aya mastade yose mukineho yose ni ayanjye ejo mukajya kuvuza induru ngo batwimye stade regionale kubera ko nta generati ihari leta ikintare umukuru w'igihugu ubwe akageraho nawe yibaza impamvu iyo generata idahari kandi mu gitondo ko kikagurwa urambwirute ko ejo leta nishaka kumenya impamvu mu ikipe runaka ari y'amakimbirane biza kubasa kirirego bitarabaye se kirirego igihe mwayisabaga genereta cyangwa amafaranga gata ubwo dukomeje kuganira tukumva n'ibyo tuganiraho abariyo bategereze uzaza aturutse aho batazi ubona igisubizo cy'iyi Rayon Sport n'ubuyobozi bwayo mu hazaza kirava hehe mu cyangwa se leta iremera igarure bandi bayibabaye mu byose ubona we ari we mugambi ugiye cyangwa se ubujyanama bikwiriye muri kuri yawe mbona nta muntu muri Rayon Sport ufite umuziro nta muntu ufite umuziro ku buryo atatanga igitekerezo cye cyangwa umusanzu we mu kubaka ikipe ye ubu ngubu ntekereza yuko uko nzi iriya kipe ya Rayon Sport ubu ntimutekereza ko bicaye mfite amakuru ko ubu rwose bashashanye n'abari bafite ibyo badahuriyeho mfite amakuru ko iyi weekend yashize abantu bose bicaranye barimo kureba ikijya mbere hanyuma birumvikana yuko nibazanirwa gutora umuti birumvikana yuko nanone nk'uko byagenze ubushize ubwo Jean Fidele yajyaga gutorwa leta nayo ishobora kubafasha ikabicaza ikavuga iti noneho nimwitoremo ubayobora nk'uko byagenze ubushize ntabwo Jean Fidele yashyizweho ku gitugu Jean Fidele yaratowe abantu bari bahari abantu bakavuga ngo ariko ntitwari tumuzi ubuze twese turaziranye wa mugani ubungubu nk'ubukoce niko bazi yuko mutangaza ajya ari umureyo nk'ubukoce gahere simuzi bazi yuko Leonidas ari umufana wa mukura hari uwaje witwa koce gahere nanjye simuzi ariko ubu hasanga ari umureyo wa mugani wawe aramutse abishoboye se kuki atabihabwa kuri njyewe nta muntu ufite umuziro ahubwo twese natwe abanyamakuru ba siporo turimo tugira uruhare mu kuyifasha kuva aho kugira ngo nahoze numva abasa nk'aho bishimiye yuko ikipe ifite ibibazo kandi ibyo ngibyo nanone kandi uzi kongera ukavuga ngo umunyamakuru wa siporo ufite mu nshingano guteza imbere siporo ugize ikibazo ukamutemera w'itaka ibyo ngibyo nabyo ni ibintu kandi uzakenera amakuru
cyangwa ukishima ngo Jean Fidèle yagiye kubera uburwayi kandi ntekereza ko umuntu wese ufite umubiri atagombye guseka undi bijyanye n'uburwayi. So njye numva rero ikibazo igisubizo kiraza kuboneka cyanyura muri mu nzego ziturebereye amwe nka leta cyanyura mu barenge ubwabo. Icyo nzi cyo iki cyumweru cyajya kurangira hari icyo dufite andi makuru mashyashya. Inama yo bwa nyuma tunasoza inama noneho uyu mupira muri rusange, kuko wa mugani wawe ejo uyu munsi ni reyo ejo ni iyi ejo ni iyi ngiyi rwa serere ihora mu makipe byose bisa naho byabaye akarande kandi natwe ugasanga abanyamakuru turabishyiramo umurindereka. Uvuze ikintu cyiza cyane mutangazaji, natwe rwose tujye tugira ubutwari. Rwose mumbabarire, mperutse gushima cyane umuntu witwa KNC umuyobozi wa radio Radio One na TV One. We ni umunyamakuru rwose, ntabwo yavugiraga mu ivumbi kumuvumba, nawe yarivugaga gukora umunyamakuru. Yanenze yaratunenze nk'abanyamakuru rwose, kandi numva tasoni dukwiye kugira mu gihe abantu batunenga, kuko kunengwa bidufasha kwiyubaka. Muri cya kiganiro twari twakoze ntiyo gikunze kubera ko namwe ubwanyu iyo mutabishaka ntabwo cyari gutambuka, ariko deje kuba mwaremeye ko gitambuka biragaragaza ko namwe mwagize fair play, namwe mwagize uruhare kugira ngo umuvandimwe atange ibitekerezo kandi bidufasha gutera imbere twese. So noneho rero ku inama rero ndabona n'idasi ibibazo bya siporo yacu bifite ukuntu ari uruzurungutane ku buryo no kubivuga mu gihe gitoya bigoye. Ubundi bijya gupfa mu maclub yacu, mafederasiyo yacu, guhitamo ubuyobozi bwabyo ni ibibazo cyane, kubera yuko kubona tugeze mu mwaka w'ibihumbi 2024 abantu bakivuga ngo reka duhitemo umuntu witwa Leonidas kuko afite amafaranga, nuvuga ngo reka duhitemo Leonidas kubera ko afite ibitekerezo, afite ubushobozi bwabyo kuba yabikora, kubera ko afite ubushobozi bwabyo bwo kuba yabikora, yabikoze ahanaha, yabigize gutya, ni inyangamugayo, ni ikimenyimenyi, aho tuye baramwiyambaza mu gukemu, ukagendera ku kintu nibura cy'ubunyangamugayo, cy'ubushobozi, ariko kuba ukivuga ngo kanaka ngo ufite amafaranga ngo nuwakiborera ikipe, kuri njye mbibona yego ubushobozi ni ngombwa, nta n'ubwanzi ko wabunakenewe, ariko ntabwo mbona ko aribyo bikwiye kugenderwaho, kuko in the end ujya kubona ukabona n'ibibazo biturutse kubera yuko imiyoborere itashoboye kugenda neza. Nk'ubu ngubu ntihagire unyumva nabi, ndabizi ko hashobora kuza kugira bikotinga nabi nubwo atambona ngo ari intere aho ndi ntiyapfakagera. Njye nemeza ko nk'ubu Jean Fidèle yari yafashije Rayon Sports gukemura ibibazo bimwe na bimwe bijyanye n'imiyoborere, nibyo hari ibyo atashoboye kugeraho, kuko nk'igikombe cya shampiyona ntacyo yashoboye gutwara, kandi amakipe yose ntabwo atwara igikombe icyarimwe, hari n'amakipe nzi yamaze imyaka 40 ataratwara igikombe, yenda nacyo cyari kugeraho, kandi byose byubakirwa ku musingi. Umusingi ngiye mbona hari aho yari awugejeje. Nk'ubu ngubu ntabwo byagombye gusubira inyuma, abarebe bagombye gutekereza batari ko reka nimwe tujye guhitamo umuyobozi, twongere duhitemo umuyobozi ufite icyerekezo, umuyobozi ufite watwerekeza, umuyobozi utazazana amacakubiri, umuyobozi uzadufasha kwibeshaho no mu gihe azaba adahari, aho kuvuga ngo ngo aragenda ngo ajye mu ruganda rwe ngo atiyuriyeho ibifaranga ngo atuzanire ejo ntananirwe cyangwa amafaranga nawe mushyira na ikipe isubire mu muhanda. Nigeze kumva umuntu utinyuka avuga umuntu rwose wundi ngundi cyubahiro cyinshi avuga ngo ubundi se ngo twebwe ngo Rayon Sports ngo twari twibwe ngo kwibera mu muhanda ko aribyo ko aribwo buzima bwacu, ubwo bandi batuvanaga mu muhanda badushaka ikiganiro make. N'ubu niko bavuga ati Rayon Sports yacu barayambuye yari isanzwe yari ku muhanda, wareba iterambere ry'umupira urigeze n'uburyo umupira usigaye wubatswe ku isi, ugasanga ahubwo ejo yasenyuka noneho uramutse yibasubije nkuko ari imeze. Noneza kuko ahantu twerekeza urumva koko uri umuntu wakongera kubaho akorera ahantu hatazwi cyangwa mu muhanda cyangwa mu kaduruvayo nk'akahozeho, yamara kangahe kuko urumva yasasteninga, urumva yamara kabiri, ariko koko ibyo bikombe si byo byava hehe ukorera mu bintu bitasobanutse isi. So njyewe inama natanga muri rusange rero nidushishoze tumenye ngo uyu kanaka atuzaniye iki, niba nayo mafaranga yafite ni byiza kurushaho yaba ari atu, ariko mbere na mbere
afite ibitekerezo byubaka. Uyu muntu azatuvana hehe, azatugeza hehe, aho kuduha ifi azatwigisha kuyirobera. Aho ngaho niho mbona twese twagombye kure nkaburiya mumbabarire, niko ndi nihunze kuvuga ingero ziri palpable. Ubu dufate n'ikipe nka Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport umuntu wese ubishake cyangwa ubyange, ikipe ya Kiyovu Sport ni imwe mu nkingi za football y'u Rwanda. Uyikunde uyange, ariko nuko nguko bimeze. Ku buryo n'ibibazo byayo mu by'ukuri uramutse uri umuntu ushyira mu gaciro, ntakunze kubibona yuko buri wese yagombye kugira uruhare kugira ngo ibyo bibazo bikemuke. Ariko mbere na mbere birabazwa ndi, birabazwa abayobozi, birabazwa abakunzi ba Kiyovu. Abakunzi ba Kiyovu bicara bakajya gushinga umuryango mwiza wa Kiyovu Sport. Ntabwo bari bazi yuko umujyi wa Kigali uzaza gutera inkunga. Bo bari bashinze Kiyovu bazi yuko bazanayibeshaho. None iyo nkunga y'umujyi wa Kigali izaza ari inyunganizi. Ariko kugira ngo uvuge ngo ngiye nzaza, ariko Kiyovu yatsinze nitsindwa njye ahantu njye nshake radiyo kujya gutukiraho abayobozi. Ibyo bintu bikwiye kurangira mu gihe tugezemo, abantu bamenye nibafata inshingano zabo. Ariko cyane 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 ibintu bigendere ku cyerekezo, ibintu bigendere ku bushobozi bwo babirimo, kurusha kugendera ku tundi tuntu rimwe na rimwe usanga ari amarishya mugeni. Hari n'abavuze bati mu minsi ishize ubwo nanone experience y'umupira wa ufite hano mu Rwanda ibyo kuyigurisha nibyo nanjye nagiye kubona amategeko yayemerera. Hari ikibazo cy'amategeko, hari ikibazo ndetse n'aya ngaya nashaka kuyo kubaza aho stati ya Rayon Sport ubona ihagije ku buryo yatuma imiyoborere ya Rayon Sport koko ikomeza gutera imbere. Yeah, uko mbibona yenda ntabwo ndi umwe expert mu bijyanye n'amategeko, ariko uko statu zari zigenga Rayon Sport uyu munsi, ariko burya amategeko yose itegeko nk'ibyo bya statu hari igihe biba bitakijyanye n'igihe, bikaba ngombwa ko bene ikintu bica n'igihugu ari igihugu abadepite ahora avugururwa ibyo ntaho niba ari igitangaza. Birashoboka rero yuko koko mu mategeko hashobora kuba harimo vide cyangwa se harimo ikintu kidasobanutse neza, ariko uko byabimeze nibura at least itegeko riravuga ngo Rayon Sport ni yandi. Ayanserite umuntu washobora kubaza ngo Rayon Sport ni yandi, ariko nibura itegeko ryo rirasobanutse yuko ikipe ya Rayon Sport ari iy'amafani club. Biranditse muri RGB ugiye muri tatu zayo wabibona. So now kuba rero ikipe yagurishwa ikegurirwa uwiko abikorera, kuri njyewe rwose nta mababeshye njye mbona nosis ari yo solisiyo, uretse na Rayon Sport yaba solisiyo no ku makipe menshi nako yose yo mu Rwanda rwose umuntu wabonetse, ahubwo se yaboneka ko aricyo kibazo. Niba amategeko atabyemera akavugururwa, hanyuma umushoramari akaza. Ariko se ko twongera tugaruka kandi twatangiriye wanashora imari mu kintu cyunguka, icyo nicyo narigezeho, icyo nacyo ni ikintu biradusaba kubanza kuvugurura igicuruzwa cyacu. Igicuruzwa cyacu nikimara kuba cyiza, ntabwo tuzinginga baza kukigura, akaza karigura niko bavuga. Ariko se hari n'impuzamako ngewe buriya ngo Kiyovu wenda ni koperative, rero ni koperative Mukura ni koperative, impuzamakoperative yitwa federasiyo, niba itavuguruye ubucuruzi bwo bwashoboka yose iravuguruye ahubwo. Nabyo ni ikindi kibazo. Ubu mbivuze ndabizi hari abantu babifatira, ubu nizo uratinyuka avuga ngo dutoye umuyobozi wa federasiyo yari ari muri polisi acyo mfana na nuriya muvandimwe Alphonse ni n'umuvandimwe wanjye, ariko wamubaza imipira ya polisi yarebye cyangwa se umunyamuryango bwe muri polisi yabutubwira mugacya mu gitondo akakubwira ngo ni perezida ibyo twanenga ngo bisubiremo nawe ugarutse watubwira ati imiyoborere bayizana niyo mpamvu nawe aza gutyo nibakuzanira umuntu se ya miyoborere twakwitorera abayobozi niwe ari ikibazo nibyo nababwira kwakwiye duhitamo dute abayobozi bacu. Yesu mbabarire kubivuga gutyo, nkomeje kubera ko niba Ferwafa tuvuga ko ari urwego rwagombye kuba rurebera amakrebu kandi nabwo tukanaho tukaba tubonamo tucishamitoroshi tukabona naho ririmo ibibazo bashaka kubaza bikemuka. Niyo mpamvu nawe twakubwiraga ati iyo minisiteri na RGB tureba
ubuko ko ikibazo cya Rayon Sports uko yari yagikemuye kwese twabonaga ko Jean Fidèle ari cyo yari yagerageje rwose kugerageza, ariko se ko bisubiye ko kuri Dubi nkuko nawe ubona muri Ferwafa abo bantu bazana batari abantu basangwe muri ibyo bintu, ahubwo bakabaye bashoza muri ba bantu babana na bya bintu bagahitamo noneho wa wundi ufite iyi miyoborere yagenda akayishyira ku murongo gutya na gutya. Burya amakosa abereyeho kugira ngo adufashe kwikosora ibyo byose tuba tuvuga ntabwo ari twenyine tuba tubibona. Ibyo byose byaragiye bibamo amaherere aba yaragiye abamo byose bidufasha kwikosora. Reka tugire icyizere, reka tugire icyizere yuko nk'uko mugeze kuvuga ko mashyaka nta rwase tubonamo, kandi hari igihe zacaga ibintu ubu bikaba bigenda bijya mu buryo nuko hari ingamba zafashwe. Reka turebe ko no muri siporo uwo zizafatwa na none two kwiheba amakosa dushobora kuyubakiraho tukubaka ibindi byiza mu gihe kiri imbere. Hari urundi rwego rwaje ariko rwo rwigira mu bintu mpuzamahanga biza n'ibifaranga na Visit Rwanda batari ko nawe ushinze urwego rw'iterambere ko ari nk'ibyo byose wafatanyije n'urwego rushinzwe imiyoborere n'izo minisiteri mukafatanyiriza hamwe guteza imbere na siporo wenda binyuze no muri iyo miyoborere ishingiye ku bucuruzi yahateza imbere ayo makreb urwego rwa RDB rwo ntakibona rwatumarira mu bijyanye n'uyu mupira. Ndabyemera nanjye n'igitekerezo nk'icyiza y'abantu bantu bazajya aho ni maka nk'uko nyine n'izina ryarwo ryivugira n'urwego rw'iterambere rushobora gufasha par exemple kubonera amafederasiyo cyangwa se n'amaclub abaterankunga kubera ko bagera hirya yisumbuye kuturusha bavugana nk'uko tujya kubona tukabona Qatar yubatse ikibuga cy'indege mu Rwanda kijyanye n'icyerekezo bashobora no kutwigira uburyo n'umupira wacu wagana abaterankunga da niba ugira uruhare kugira ngo Visit Rwanda igere aho igeze uyu munsi igeze amadovize menshi nk'uko bihagaze uyu munsi binyuze muri za proje par exemple za Arsenal na za Bayern na PSG birashoboka yuko noneho nabo bazavuga bati ariko noneho reka turebe n'umahanga abashobora kuza kudufasha guteza imbere siporo yacu si na football gusa mu magare urabizi ko bagize uruhare mu kugira ngo basket yacu ibigeze kuri urwe ku rwego nk'uru ngu FIBA Africa aho ugeze RDB yabigize mu ruhare si byo se ubu rero ndatekereza yuko icyiza kiba cyo mu Rwanda icyiza cyo mu Rwanda mbwe dushobora kuba turimo kubivuga hari abandi badutanze imbere babigeze na kure ndatekereza yuko RDB inabizi ko siporo nigeze no kumva bavuga yuko siporo ishobora kuba igicuruzwa guteza imbere ubukerarugendo binyuze muri siporo kandi abizi ko RDB ishinzwe ubukerarugendo guteza imbere ubukerarugendo binyuze muri siporo rero birimo guteza imbere iyo siporo ndatekereza yuko wenda ari ikibazo cy'igihe ariko amahirwe azagerwaho. Iyo twagufatishije tuba twumva tutatandukana ariko kenisi wamushimye mu kanya acometsemo akantu ku ikipe ya Rayon Sports ati abafana bayo ngo baterekereye umuzimu ngo batazi yaturuka bati umunyamisiri ni inzoga nyakubyara none bazahura kuri uyu wa gatandatu sinzi niba ko nakubona ngo abareba bati inzoga nyakubyara babwira piramide nta muntu nkunda muri uyu mupira wese ko ni mu buzima busanzwe ari umuntu nikundira ari mu buzima busanzwe mukunda ibintu byinshi cyane harimo kuba ari outspoken azi avugisha ukuri nkamukundira kuba ari umugabo washoboye kwiteza imbere nkamukundira yuko agira creativity mu mutwe we ni umwaritiste ntabwo kandi uba guterekera umuzimu batarazi kansekeje nasetse ndigaragaza nuko rero wa mugani akagira n'uruhare mu gushimisha kugira ngo nyine ya siporo yacu nayo nubwo barimo gucuruza ibintu bidasaba guzi cyane inyanya zishaje barimo gucuruza ibintu bidasaba guzi cyane ariko nta kundi nagundi nibura aba yanashimishije abantu akabavana mu bwigunge abantu batari kuzaza ku mupira ku wa gatandatu ariko bazazanwa n'iriya mvugo ya KNC ariko ku rundi ruhande abareba bakamubwira ngo ururimi ntacyo rupfana n'umuntu bishobora kuba ku cyumweru cyangwa ku wa mbere ururimi rushobora kuzaba atari ruriya anyway ndatekereza yuko abantu bazashobora kureba uriya mupira bazareba umupira mwiza gata wenda tugusorezaho
abakunzi ba APR bari bamaze hafi imyaka bose baracitse ku kibuga urabona ko bagiye bagaruka bivuze iki kumupira ikintu kiza n'abikunze bikomeye cyane Reka tuzaba tubiganiraho ubutaha reka tugushimire komera komera radisilas ubwo naho ubutaha murakoze ariko nagira ngo nisegure ndamutsaruho naba nakomerekeje mu mvugo ntabwo nari mbigambiriye mu rwego rwo kugira ngo twese dufatanye kubaka ataza kugira ngo nari nagambiriye kugira wo nshingiri kwasi nta n'umwe rwose nta n'umwe byari mu rwego rwo kugira ngo twese dufatanye turi kuri siporo yacu yatera imbere by'umwihariko umupira w'amaguru kandi namwe ndabije ndabashimiye ndabashimiye kuba mwantekereje ndabashimira n'ukazi keza mukora sansana urakoze cyane kandi ubwo tubonane vuba aha yari Jean Lambert Gatare rero akaba ari umunyamakuru mugenzi wacu wa siporo wa kera nyine watwunganiraga ku byerekeye na Lyon Sport mu miyoborere yayo ndetse n'iby'imiyoborere byinshi muri byo tubiganiye none ndasi reka tubanze utumike none tuze turambure tuje muri aperi bya Lyon Sport tubaye tubirebe aho ngaho turacyayifite aperi uracunga yakubwiye ibintu birakomeye ikomeye se bite none nawe nureba nabi birakugeraho niba harayo wariye none se yagaruka